nyuma na nyuma biramenyekanye urugamba rushama 23 yarwanye bikarangira icake Uvira ariko bikaba yarahavuye kuva ku 18 z'uku kwezi turimo kugeza kano kanya amaze gusohora itangazo ritanga gasopo yeruye ku basirikare ba FARDC ndetse na FDLR bafatanye n'abasirikare b'abarundi yewe udasize n'abatanzania babarizwa hano muri Uvira rwagati kuko ari barisigaye bayigenzura n'ukuri birasa nko 23 yamaze kwemeza neza ko igiye kwigarura Uvira ku nshuro ya kabiri ibitari binamenyerewe kuko biri idashobora kurebera ibikorwa by'ubugizi bwa nabe n'ubwicanyi karundura bukomeje kumvikana muri Uvira kuko FARDC ibyiri gukorana gahomanwa mu buryo bukomeye ariko ikindi kibazo kikibaza kiti ese kuki 23 yamaze gutagace ka Kiriba bikaba bivugwa neza ko ubu yamaze kujya noneho mu gace ka Sange akaba ari gukusanyiriza ibikoresho ndetse n'abasirikare umugambi mushe w'ibikorwa bya gisirikare wabifashute ndetse na gahunda zose muri plan ya gisirikare rutura ikomeje gutuma ubutegetsi bwa Kinshasa bubona neza ko urugamba aribwo rwatangira ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo ibi turaje tubigarukeho tuguhereza amakuru ari update akomeje kumvikana kuko Uvira yabaye Uvira hagata General Neva arigamba ko yabonye intsinzi mu buryo bukomeye nyuma y'igihe ngabangamiwe n'umutekano muke wumvikanaga imbere ku mupaka kuko yatekerezaga ko 23 gucakira Uvira ari byagokorewe ndetse n'ikibazo cy'insekirite kigakomeza kuba cyinshi mu buryo bweruye aravuga neza ko kongera kugenzura Uvira hagati y'ingabo ze n'iza leta ya Kongo ari igisubizo cyeruye ku mutekano w'igihugu cye nyuma y'uko arazi neza ko ngo u Rwanda ngo rufatanyije na 23 bagiye kuzaca Uvira ubundi bakinjira Bujumbura nyuma y'igihe kinini bikanga ibitero ndetse n'ubwo buhambaye cyane ngo barabyinira ku rukoma ibi barabikesha iki ndakubwira neza impamvu ndetse nuko ibi bikorwa bihagaze ubu dufite amakuru y'ingenzi kandi akomeye kuri bibazo bya rutura byari bikomeje kumvikana muri aka gace hagati aho Gisekedi bwa mbere yavuze kuri Uvira nyuma yo kugenda kwa 23 ateguza ko Goma na Bukavu ari byo bisigaye kandi ngo 23 nabyo igomba kubivamo vuba ndakubwira neza impamvu ubutegetsi bwa Kinshasa ngo kubishimisha ari ugushokerwa ndetse no gushaka gushoza urugamba rushya imbere ku rugamba byose bikubiye muri aya makuru akomeye kandi yihutirwa cyane tujye kugaruka ku mutekano politike na diplomasi ikaze mwese aha ni ku muyoboro mugara amakuru agezweho kandi yihutirwa niba umushaka bari bwa mbere ugeze hano kuri umuyoboro reba muzi gato cyane handitse like ndetse na subscribe maze ukoreho dukomeze tubane 5 kuri 5 muri izi update n'amakuru yihutirwa tujye kugarukaho kuva kwa 23 muri Uvira birafatwa nk'ubugambanyi bukomeye bwakozwe n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ariko bishigikiwe na leta zunze ubumwe za Amerika nyuma y'igitutu gihambaye cyane kandi gikomeye cyahozagaho ubutitsa cyatumye abarwanyi ngo baterana abaturage nyuma y'uko umutekano utifashe neza kubera ko kugenda byateje ikindi kibazo gikomeye ubu tuvugana 23 noneho ntabyo guca ku ruhande yasohoye itangazo ritanga gasopo k'ibikorwa bibi kandi bikomeye byakomeje gukorwa nta kabuza kandi bikakomeza gushigikirwa nta n'umwe ushobora kugira icyabazwa ubwo ndavuga ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa nyuma y'uko buteje abazarendo abaturage maze ubundi bakabiraramo bakabica ivumbi rigatumuka basesenguye neza bagaragaza uburyo ki umujyi waratereranwe ndetse n'inzego za gisivili zose zarasenyutse ko abasirikari bakoze ibishoboka byose bagakora ibyo bishakiye umujyi warasahuwe muri make 23 yemeza neza ko bafashe umujyi wa Uvira ari nk'igikoreshwa kiri mu busa bityo nayo kuwamo byabaye ikibazo gikomeye ibi nanone kandi byatumye abaturage bagaragaza ibibazo byinshi kandi by'ingutu bitari gupfa gukemurwa gutyo gusa 23 nyuma yo kwihakandagiye gasanga abasirikare barangije gutoroka bawuvuyemo ibi byose byakuruye imvururu ndetse n'iraswa rihambaye cyane by'ibikorwa remezo byagiye rikurikirana ubwo 23 yasigaguye umujyi bisa nkaho FARDC yawugarutsemo nta kisanga kuko ibikorwa remezo birimo nk'ibihambaye nka Porte Karundo yari yaramaze kuraswaho amato yarahari yaratwitswe muri make ubuzima bw'abaturage bwari buri mu kaga gakomeye ubugambanyi bisa nk'ubwakozwe butigeze bugira ububazwa 23 bushinja Kinshasa ariko nanone kandi bugagendana n'ibihugu bitigeze bigira icyo bibaza ubutegetsi bwakoze ibishoboka byose ngo bugasenya buri kimwe ariko bukaba buhagurutse buje kwica ndetse no gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi gutuma abaturage bahunga ngo bave mu byabo ndetse n'ibindi byinshi byakuruye imvururu karundura zo gutaha kwa 23 iva muri uyu mujyi wa Uvira ibi bigaragaza ko rero kwihangana ndetse no gutuma barebera ibibi biri gukorwa n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byose byakomeze kwimikwa na Kinshasa bitakwihanganirwa na gake bityo 23 birangira ifashe umwanzuro ukomeye wuko noneho nta kabuza iri gutegura ibikorwa kandi bikomeye bishobora kongera kugaruka muri Uvira ku nshuro ya kabiri none bakagaruka n'imbaraga z'agatangaza zizatuma Kinshasa iryozwa ibyo yakoze ndetse n'abagizi ba nabi benshi bari gukora ibyo bikorwa bikarangira bacakiwe ariko byose birongera bigatera ikibazo gikomeye nyuma y'uko 23 bigaragaye neza ko bavuye na gace mu gace kitwa Kiriba akangaka rwose
gisirikare hejuru ya Uvira rwagati ari naho bivuga ko ari yikusanyirije inahashinga ibibunda bikomeye byagombaga kuzarinda Uvira, ariko ibyo byose ngo bihatereyeho birangira ihunze ijya mu gace kitwa Sange, ari naho bivugwa neza ko ishobora kuba yarakambitse inategerereje ibikorwa bya gisirikare bisha bigomba gutangwa itegeko n'abasirikare bakuru bayoboye urugamba nka General Sultan Makenga, utegerejwe itegeko rya nyuma rishobora kugira uruhare rukomeye cyane mu gutangiza urugamba rushya rwo kuba noneho Uvira yakwigarurwa ku mugaragaro. Ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare byumvikana imbere ku rugamba bikomeje gushegesha bikomeye abaturage, aho kumvikana neza ko byashigesha mu 23 kuko uburyo ki FARDC ndetse n'abambari bayo binje muri Uvira ari uburyo bw'agahomamunwa mu buryo bukomeye. Umuvugizi wa 23 mu bijyanye na politike Bwana Lawrence Kanyuka ndetse avuga n'ibya gisirikare yemeza neza ko ibikorwa byose byapanzwe na Kinshasa bigaragara neza ko byagiye bishigikirwa kandi bitagira ubivuganira na rimwe, bityo ko gukomeza gukora ibikorwa byabo baterekeza imbere ku rugamba byaba ari kwirengagiza inshingano n'impamvu ya nyayo yatumye batangiza urugamba rukomeye kuri Kinshasa rukomeje guhuza ubuhuha mu buryo bukomeye. Operasiyo nyinshi zimaze imisi zitegurwa zigaragara neza ko zabaye imberenge. Ubutegetsi bwa Kinshasa barashaka noneho gutangiza urugamba uko bigaragara kuko imyiteguro yarimbanyije. Umva uko byifashe. Ubutegetsi bwa Kinshasa bufatanyije n'ubwo Burundi yewe n'abarwanyi b'abacancuro benshi bazanye imbere ku rugamba n'aba FDLR bamaze imisi bapanga urugamba uburyo kibaza ruheri Karemi bakaza hano Baraka bakabona bigoye cyane nyuma ko 23 ivuye muri Uvira bahise boroherwa bikomeye no guhita abanyanyagiza ingabo mu bice bitandukanye byegereye Uvira. Ubu baragira ubukontrozi bwuzuye kuri Lake Tanganyika n'ibindi bice bikomeye biri hano muri Uvira, bikanavuga ko ibi byose ari byo biri buherweho maze ubundi hakoherezwa ingabo mu bice bitandukanye biri hejuru ya Uvira. Ibyo bavuga ko bashaka kugaruza Sange, Runingo ndetse na Shabunda, uduce baramaze kwamburwa bikomeye n'abarwanyi ba 23 tubarizwamo amabuye y'agaciro y'agatangaza kuko ari nacyo kigenderewe kandi kikaba kingenzi kuri Kinshasa. Ivuga ko nta bugenzuzi gifite kuri ibi bice. Ibi bikorwa byose ngo bishingiye ku kuba ngo 23 icibwa intege nuko ibikorwa bya gisirikare iyo bitangijwe n'ubundi kubitana n'imbaraga za diplomasi zihambaye, izi zikaba zituma abarwanyi basubizwa inyuma. Ibyo Kinshasa ivuga neza ko izabikoresha nk'iturufu rutura izakomeza kubahondesha, ivuga ko ari nayo y'ingenzi cyane muri urugamba mu buryo bukomeye cyane. Ubu tuvugana bavuga ko bazajya batera intambwe imwe indi ikurikiyeho birizarize maze ubundi birangire nabi, izatuma ngo urugamba rukomeza gutyo ari nacyo bashaka gukomeza gutinza imirwano no kudashaka kwemera ngo byose bizatuma 23 yivana mu rugamba burundu ndetse nasubizwa inyuma mu bice byinshi bishoboka. Ariko ibi bifatwa nko kwibesha kuko abarwanyi bemeze neza ko bazatangiza urugamba rworoye kandi rukomeye ruzabageza neza ku ntsinzi yabo karundura y'ibyo biyemeje. Aho bigeze ngo ntibazongera gutegereza na rimwe amabwiriza yari yose azaturuka hariho hose, ahubwo bagiye gukomeza ibikorwa bya gisirikare vuba cyane. Dushobora kumva urugamba rushya rwemewe kandi rukomeye ruvuga ko 23 yinje Uvira mu nshuro ya kabiri. Hagati aho ubu ibintu birakaze, ubu tuvugana nta mikino irimo. Noneho General Neva yariye karunguwe n'abasirikare be ndetse baranabyinira ku rukoma, baravuga ko aribwo bagiye gutangiza intambara rutura nabo yo kwibohora mu buryo bukomeye. Baravuga ko bagiye kurinda Uvira ku rwego rwose rushoboka ntizongere kugarukwamo bikomeye, ngo n'abasirikare ba 23 bita ko bashigikiwe n'u Rwanda nubwo nta bimenyetso bagaragaza kandi u Rwanda rukabihakana. Nibikorwa bamaze n'imisi mu buryo bukomeye nyuma y'uko byagaragajwe ko ifatwa rya Uvira byabereye imberenge ndetse n'igihano gikomeye kuri Kinshasa yewe n'u Burundi. Uburundi bwo bari bwarahirwa mu buryo bukomeye bitewe n'ibikorwa bikomeye cyane byumvishwanaga ko bishobora kuzibasira Bujumbura kuko batari banagifite ubugenzuzi kuri Lake Tanganyika n'imipaka yabo, nanone bigateza ubukungu bukeya muri iki gihugu nyuma y'uko ngo bari batunzwe n'igihugu cya Kongo. Ubusahuzi n'ibindi bikorwa byinshi bakoraga ku gihugu cya Kongo byari byaramaze guhagarara, ariko ubwo bwoba bwose burugushira bari banafite ubwoba bukomeye cyane ko hashobora gukorwa diplomasi zitatuma Uvira kurwa. Ibi bikababera induru ikomeye cyane kuko ubwirinzi bwabo no kuba bakoresha ibikorwa byose bashaka bisanzuye byari bimaze kuba abantu imberenge mu buryo bukomeye. Ubutegetsi bw'u Burundi bufatwa nk'ibwakombe bikomeye mu ifatwa rya Uvira. Nanone kandi mu bikaba imbogamizi y'agatangaza mu buryo bukomeye mu bikorwa byabo bya gisirikare byo gufasha ubutegetsi bwa Kinshasa, bikanagaragara nanone kandi ko bo byari byaratumye ngo bahita basha ubwoba berekana neza ko ngo bazaza mu rugamba n'u Rwanda. Ariko noneho Neva we bikaba ikibazo kuri we kuko yahayihaye gushaka gushora abasirikare mu rugamba rwagombaga gukongeza akarere, ariko birangira bitabaye, bikagaragaza nkaho koko byamuseze ngari umunyantege nke nubwo ngo yakomeje kwibasira u Rwanda. Ariko ibi noneho ngo byabaye agahomamunwa
kuri we ubundi we n'abambari be ngo bemera neza ko barwana n'igisirikare ngo cyama 23 imbere ku rugamba ku kigo cy'imirwano bizera neza ko ngo bahanganye n'igisirikare cy'u Rwanda ngo gifatanya na Red Tabara mu bikorwa ndetse na operation zikomeye zagombaga gushegesha Burundi neva rero kubyinira ku rukoma yemeze neza ko ibikorwa bye bya gisirikare kugeza ubu kano kanya byagombaga kumwibasira bihagaze abifata nk'indirimbo y'agatangaza kuri we akanabifata nk'insinzi rutura ngo yatumye ngo ibikorwa byinshi bya gisirikare bihagarikwa byagombaga kwibasira igihugu cye. Leta zunze ubumwe za Amerika ayifata nk'umucunguzi watabaye abaturage be kuko ngo yumvaga neza ko igihe kimwe azashiduka gakeya Bujumbura yabaye ngo imberenge ndetse ngo yasutswemo ibibombe mu buryo bukomeye muri operation zidasanzwe zatangizwa dore ko aramaze iminsi atabaza mu buryo bukomeye yerekana ko igihugu cye kiri mu kaga no mu kangaratete kandi ngo bikabiri kuba mu gake gahoro gahoro. Ibi bikorwa bikomeye kandi bikaze bikomeje kumvikana kugeza kano kanya byatumye akarere kose gahungabana ngo kubera Neva kwijije igihuha akagaragaza ubwo bw'agatangaza mu buryo bukomeye kandi n'ingabo ze zaracitse intege mu buryo bukomeye by'umwihariko bikagendana n'ibikorwa bya gisirikare batabashije gushira mu bikorwa nanone kandi bikagendana no kuba yaragiye atsindwa mu bice bimwe na bimwe bikanakurikirwa n'ibikorwa bya gisirikare byinshi byagiye bimushegesha byose byakubitana bikaba ikibazo kuri we kitazigera na rimwe gipfa gushira hataraboneka ibikorwa byinshi bisha bizongera gutangizwa mu operation zikomeye. Hagati aho ubu ibintu birakaze noneho bwa mbere Perezida Felix Antoine Tshisekedi n'abambari be baravuga ko ufatwa rya Uvira ndetse no kongera kwisubiramo baremeza neza ko ngo bubakeneye Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma. Ibyo bice Goma 23 itarabivamo iracyafatwa nk'umutwe w'iterabwoba ku ruhande rwa Kinshasa kuko ubutegetsi ngo bwa giturage cyangwa se bwiswe bwa gisivile butakiriho kandi ngo ibyo bikabishira mu kaga ubuzima bw'abaturage barabivuga bashinja ibyaho Rwanda ndetse n'ubusahuzi. Ibi nanone Kongo ibikora ishaka kugira ngo imenase ndetse nagaragaze neza ko u Rwanda ndetse na Demokarasi ya Kongo ikibazo nyamukuru kigihari bituma ngo urugamba n'ibikorwa byinshi ngo by'ubutabazi bivura uko bigera ku baturage. Ibi byanatumye nanone kandi ibibazo byinshi bigwira muri make biracyafatwa nka menace y'agatangaza mu buryo bukomeye kuri Kinshasa ivuga neza ko izakoresha inzira diplomasi mu kugerageza kumenasa ndetse no gukuramo 23 mu bice hakoreshejwe imbaraga kugeza ubuziswi z'agatangaza bamaze kubaka. Ubutegetsi bwa Kinshasa ntabwo bugaragaza neza ko izi nzira zose zizagenda no ku buryo kizizakoreshwa ariko bavuga ko kuba 23 ikigaragara mu bice byinshi ibyo nabyo bifata nk'ikibazo gikomeye nabo bagomba gukemura bwangu nanone kandi ngo bakabifata nk'ikintu kibi cyane kuri bo kandi kizatuma ngo ibibazo bikomeza kwiyongera bityo 23 irakomeza gufatwa neza nkaho ngo ikibangamiye ibibazo bikomeye cyane biri kumvikana kandi ngo bishobora guteza ibyago bikomeye. Amakuru dufite kugeza ubu ava imbere ku rugamba nakomeza kumvikana mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare yerekana ko 23 usibye ko ibikorwa bya gisirikare rutura bikomeza kwiyongera umunsi ku wundi ariko nta kwitagize werekana neza imbaraga karondora kandi zikomeye za kirimbuzi zishobora kwerekana neza uburyo ki noneho hazakorwa ibikorwa byinshi bizatuma hatabibazo bikomeye ariko kano kanya ntibirahwema kugaragara neza ko diplomasi ya Kinshasa ngikozwe neza ifite imbaraga mu buryo bukomeye kuko benshi ngo bibaza icyo barwanira kikayoberana mu buryo bwa nyabwo. Si ibyo gusa birasa nka hari urupfu rubaze neza ubutegetsi bwa Kinshasa burabyinira ku rukoma ko 23 intare za Sarambwe bavuye muri Uvira ntangabo zitabogamye bahasize ariko abaturage bakarira ko arika mu buryo bukomeye ko babasize mu menyo ya Rubamba mu bwicanyi karundura bw'abazarendo bari Karungu baramaze iminsi bihishe bagenzura kantu ku kandi iyo bapfupfunutse kuva ku 18 na 19 ubwo 23 yavaga muri uyu mujyi mu buryo bwuzuye byarberanye mu buryo bwa nyabwo kugaragara barasa mu gace kitwa Kirumba ngo bararasa umwanzi ku buryo 23 yamaze kwakira impunzi zibarirwa mu bihumbi mu gace ka Kamanyura. Ibi byateje ikibazo gikomeye ariko byatumye harita humvikana diplomasi zihuse cyane z'abasirikare ba Coalition bari kugenzura Lac Tanganyika mu buryo bwuzuye bafatanyije n'abasirikare b'abarundi. Ubu uyu mujyi wa Uvira guhinduka gutya biri mu byago bindi bishya byongeye kwiyongera ku bibazo bindi Kongo isanganwe ariko uyu mujyi wo wabaye akasa mutwe mu buryo bukomeye. Ubu noneho ntabyo kuca ku ruhande reka tuze dusesengura ikibazo karundura ngo 23 yateje muri uyu mujyi ariko noneho bishingiye ku gitutu cya Leta zunze ubumwe za Amerika no kugaragaza uburyo cy'ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bwibeshe cyane ngo karibwo bugiye kugira noneho gahunda ikomeye cyane y'ubu bugenzuzi ariko byose bikagendana noneho no kuzababazwa bikomeye ngo nibakomeza gucunga nabi. Ese uyu mujyi wa Uvira ubundi ni igiki kiwihisha inyuma
ko bigaragara neza ko ushobora guteza ibyago ndetse n'imvururu mu buryo bukomeye hashingiwe ku bikorwa bya gisirikare rutura bishobora kwatangizwa mu buryo butunguranye kuko ibintu biri kwabera byatumye isi yose yongera guhaguruka ikamenya neza ibiri kubera ku butaka bwa Kongo. Ibi katubigarukeho. Hagati aho Ndayishimiye yariye Karungu mu kiganiro kigera ku minota 45 yagiranye n'umunyamakuru ubarizwa mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba umwe mu bakomoka muri Angola, n'umunyamakuru umenyerewe cyane mu nkuru ziharabika ndetse zivuga n'ab'u Rwanda, ariko akaba umuzindaro ukomeye cyane wa Kinshasa, bamwita Hariyana Velas Victoria, abarizwa muri White House, ariko noneho azwiho kuba akora inkuru ziharabika u Rwanda mu buryo bukomeye. Haherutse kwikoza kwa Ndayishimiye, maze ubundi perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yivemuze mu buryo bukomeye mu kiganiro cyacishijwe kuri RTNC. Yagaragaje ngo uburyo ki ngo u Rwanda ngo ari ikibazo gikomeye cyane muri aka karere, atanga ubutumwa bw'uko Tabara ndetse na mama 23 bakorana n'umuntu umwe, ndetse ko ubufatanye bwa Demokarasi ya Kongo n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi bwose bwirengagizwa n'uyu mugabo, kandi azireza akafatanya na FDLR. Ibi byacikishije igikwa mu buryo bukomeye ku buryo yageze no ku rwego rwo gusuzugura ingabo z'u Rwanda, ahereye ku bibazo bikomeye cyane byumvikana muri aka karere. Turaza kubigarukaho, tunamenye neza iricengeza amatwara rikomeje kugaragaza n'ab'u Rwanda mu buryo bukomeye hashingiye ku ntambara karunduri barizwa ku butaka bwa Kongo. Turinjira muri operasiyo akantu ku kandi tukugaragariza amakuru y'ingenzi akomeye, byose bikubiye muri izi nkuru zikomeye ku mutekano, politiki na diplomasi. Ikaze mwese inshuti zacu z'akadasohoka aho muherereye hose, aha ni ku muyoboro mugari amakuru agezweho kandi yihutirwa. Niba uri mushyaka bari bwo bwa mbere ugeze hano kuri umuyoboro, reba munsi gato cyane ahanditse like ndetse na subscribe maze ukoreho, tubane 5 kuri 5 muri izi update n'amakuru yihutirwa dukomeje kugarukaho. Muri Uvira urupfu rwanutse, ibikorwa bya gisirikare bimaze imesi byumvikana byo kugotaka gace gafashwe na mama 23 bikaba byararangiye bigashirwa akadomo kuva ku 18 z'uko kwezi turimo, ubwo mama 23 yatangazaga kitaba umujyi wa Uvira burundu, maze ubundi kawusigira ingabo zahoze ziwufite, ariko noneho bikaba byari byaravuzwe neza mu tangazo kizawusigira ingabo zidafite aho zibogamiye, bikarangiriza ingabo zihavuye zitarahagera. Ibi byateje ibibazo bikomeye birimo bwicanyi, ibikorwa by'ubusahuzi ndetse n'iby'ubugezi nabi by'umwihariko ku baturage b'Abanyamurenge baramaze iminsi n'ubundi bakorerwa ihohoterwa ritandukanye rishingiye ku kuba ngo bashigikira abarwanyi ba mama 23 ndetse bafite n'abandi bitwa MRDP twirwaneho, bose bahangana n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibi byakuruye ikibazo gikomeye kuko uburyo cy'abazarendo bavumbutse bikagaragara neza ko n'Uvira yari ikibazo gikomeye. Ibi byateje icyo biti ihungabana no gutekereza nabi kuri benshi bumvise neza ibyabaye hano muri Uvira. Uvira yabaye ville de morte, kwicana ndetse n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Abaturage barenga ibihumbi ndetse banatumye mama 23 yagurutse ubutabazi bwaturutse handi Goma rwagati bugiye kurebeka hano muri Kamanyura, kuko abaturage rwose bahise bahahungira byihuse cyane, barahunga ibikorwa by'abazarendo biri guca ibintu nyuma y'uko ikiboko kiri kurisha ubwicanyi bugakazwa. Ibi bikorwa byose ngo bikabishingiye kubashigikiye mama 23, kwakira kwa Risiyo bashashe ibitenge, byose birafatwa nko gutereranwa nk'uko abaturage kuri mama 23. Ariko hari ikibazo gikomeye kubera iki mama 23 yirengagije abaturage kubera igitotungo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo no kubahiriza ibiganiro ndetse no kumvira neza ngo amategeko yaramaze guhabwa. Ibi byose ngo bigaragaza neza ko atari ukutita ku baturage, ariko mama 23 ibi ntirabitangaho igisobanuro kuko uburyo ki Uvira ibintu byahise bisubirira uduba ko kanya, ndetse bikagaragara neza ko ari nk'ibikorwa byapanzwe noneho bigiye gutuma ibintu bisubirira udubi ngo nta kwita ku baturage. Byose byongeye gusubizamo ikikango gikomeye ku baturage ngo barafite ikizere mama 23 kwa gace cyangwa se ahantu hose bafashe bagomba kuba ngo noneho bagihari. Ibi biranatangaga irindi somo rikomeye rigaragaza neza ko inyeshamba ziramutse zikuwe muri gace zose kose zafashe byari ibibazo bikomeye, ibyo benshi badahwema kuvuga neza ko ari ikibazo kuri mama 23 igomba gukemura byihuse. Ubu tuvugana rero update muri Uvira rwagati, amati ibihumbi aturutse Karemi andi agaturuka mu gace ka Baraka yamaze kurizwa abasirikare baza kwerekeza hano rwose muri Uvira rwagati, abandi baturutse mu Burundi. Ubu icyaka cyarake Tanganyika kiragenzurwa gatanu ku kandi na kwa Risiyo. Aba FDLR bagarutse ku bwinshi kongera gupanga urugamba n'ibikorwa bya gisirikare byo gukura mama 23 mu nkengero za Uvira, nibyo bikurikiye ku ruhande rwa Kinshasa. Biravugwa neza ko za ntwaro karundura zirimo
MPK1 izo bita 122 ndetse na BM21 zavaga i Burundi ubutitsa ziza zinjira hano muri Uvira rwagati. Ubwirinzi bushya bwa gisirikare burinda abasirikare ndetse n'indege ubwo bwose ngo bwahagejejwe hagamijwe kugira ngo M23 noneho ngo naho yageze hose banze hakurwa bwangu, kandi bigaragara neza ko Kinshasa yari bifite mu mupango mu buryo bukomeye. Benshi bati ubundi M23 yakoze ikosa kuva muri Uvira izi neza ko umwanzi wayo n'ubundi yaragitegereje. Ibyo byose ngo biteza ibyago bikomeye birimo no kwigaragaza. Ubu noneho ngo hakabatangwa umuburo ukomeye cyane ugaragaza ko M23 itabanje kwitonda igaragaze neza ko ibikorwa bya gisirikare byaba bikomeye kugeza kuri urwo rwego byose byazabyara icyo bita intambara idashira. Ubutegetsi bwa Kinshasa ntabwo bugaragaza neza impamvu nyamukuru y'ibikorwa bya gisirikare karundura ngo bizagaragazwa nuko M23 koko kuva Uvira byaragize agaciro, ariko nanone kuri M23 ho hari ikintu gikomeye kigiye kuba. Intambara igiye gutangizwa mu bice birimo Sange ndetse bikanavugwa neza ko mu bice birimo Runingo ndetse na Ruki mu duce M23 yakozemo defense z'agatangaza itigeze ivamo, aho ariwe Kinshasa ngiri gutagitinga mu buryo bweruye bakabashobora guhitavuka imirwano yeruye kandi ikomeye cyane igaragaza neza ko noneho Kinshasa ngo iticaye. Ibikorwa bya gisirikare bisa nk'umupango mugari ngo byongeye gutangizwa. Ubu noneho ntabyo kongera gukina bihari, amasasa agiye kongera kuvuga. Benshi basesengura iby'urugamba ku butaka bwa Kongo bemeza neza ko intambara ikara iyo kugeza ubu ngo M23 yinjiye muri politike cyane ikava muri militeri, kuko ngo ibigirwamo inama iyo hari umunyapolitike mushya wongeye kwinjira muri uyu mutwe. Urugero nka Joseph Kabila Kabange bamaze iminsi bamubona muri M23 cyane. Ibinga bikaba ibikorwa bikomeye cyane ngo byagiye byigwaho bikagaragazwa neza ko ngo yamaze gukandagira muri uyu mutwe uko byagenda kose ari bihinduka mu bijyanye na militeri, hakimikwa diplomasi cyane. Iyi diplomasi nayo ikaba ngo iri mu bintu biteza ibyago bikomeye. Ibyo bageraho inama M23 bavuga ko yakwirinda kurwana, igaragaza neza imosiyo z'ibibazo bikomeye bya Kinshasa, kuko kumvwa kwa M23 bigomba gushingira ku bikorwa bya gisirikare apana diplomasi, kuko n'ubundi itigeze yitwa leta. Ibi nabyo biteza urujijo ndetse bikanatuma benshi bibaza kuri politike hazaza ha M23 igenzura ibice binini mu burasirazuba bwa Kongo, umutwe umaze kwibaka bidasanzwe ariko n'ubundi uhuzwa n'u Rwanda mu buryo bukomeye bigendanye n'ubufasha. Ariko nanone hakubitiraho ibindi bibazo by'umutekano muke, gukomeza urugamba ndetse no kwiyubaka, byose bigateza ibyago byinshi kandi bikomeye bigaragaza neza ko hari ibintu binini bikibura. Uvira irafatwa nk'ishano, ikibazo gikomeye kugaruzwa kwayo ndetse kwishimira ko yongeye kugarurwa mu maboko ya Kinshasa biracyari ikindi kibazo. Ariko n'ubundi ko M23 itari kure nabyo bikagaragaza ko urugamba uko byagenda kose rushobora gutangira, kuko n'ubundi kwa Rusiyo bizwi neza ko idashobora gutuza ngo itatangiza ibitero kuri abo barwanyi n'imitwe yabo iba irekerereje muri rusange, igaragaza neza ko igifite gahunda ikomeye cyane n'ubundi yo kwegera imbere mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare. Hagati aho katujye kuri General Neva yariye Karongo. Ikiganiro cy'iminota 45 cyaciye kuri RTNC cyongeye gutuma ibintu bisubira mu buryo bukomeye. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yongeye kugaragaza nk'u Rwanda nk'ikibazo gikomeye cyane mu mutekano w'aka karere. Avuga ko ubu ngubu noneho ingabo ze ngo nubwo zifatanya n'ubutegetsi bwa Kinshasa ariko yirengagiza ubufatanye bukomeye cyane na FDLR, kuko FDLR zifatanya n'igisirikare cya Kinshasa. Uyu mugabo utarahwemye kugaragaza ibibazo bikomeye cyane byo muri aka karere, ariko no ntabigaragaza mu marangamutima hambaye cyane nyuma y'uko aganiye n'umunyamakuru witwa Harris Veras Victoria uturuka mu gihugu cya Angola, uzwiho ku muzindaro w'ubutegetsi bwa Kinshasa no kwibasira u Rwanda mu buryo bukomeye. Mu biganiro bye byose agaragaza neza ko u Rwanda ari ikibazo gikomeye cyane mu mutekano muri aka karere. Yewe yagiye no gutanga interview nyinshi kuri perezida w'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yongeye kugaragaza byinshi kuri iki kibazo. Uyu munyamakuru wabazaga mu rurimi rw'icyongereza Ndayishimiye agasubiza mu rurimi rw'igifaransa. Ni ikiganiro kirambuye cyongeye guca kuri RTNC nk'uko twababwiye. Mu magambo Ndayishimiye ku bibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo yagaragaje ko u Rwanda kuba ari rwo kibazo ndetse n'intandaro y'ikibazo cy'umutekano muke muri aka karere arugaragaza nk'ikibazo cy'amahoro arambye ndetse n'ibiganiro byose bikomeza gukorwa. Ndayishimiye yatangiye ashimira u Rwanda na DRC ko bashize umukono ku masezerano y'amahoro bifatanyijwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko yongeraho ko kwinyuramo anenga bikomeye cyane ko nta musaruro yatanze. Ati
muvuga ko ubwo imiryango mpuzamahanga irebera ibihugu bikorera muri aka karere Amerika bikaba yarafatanyije n'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda mu gushiraho amasezerano azashirwaho umukono, ariko ntabwo twishimira ko byageze bitanga umusaruro. Akomeza avuga ko imirwano ikomeje kuko M23 ishigikirwa n'igisirikare cy'u Rwanda kandi AFC M23 ari u Rwanda. Ubwo rero ngo ntabwo yumva neza ko igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo cyagira amahoro mu gihe u Rwanda rugikomeza kugabitera ku butaka bwa Kongo. Anasesengura avuga ko u Rwanda ngo rwo rutoza ndetse ngo rwahereza ibyangombwa byose nkenerwa ibyo bita Red Tabara, bityo ko Red Tabara nitera izaba ari u Rwanda ruteye ko Red Tabara atayibara. Yongeraho ko ibibazo byose bigaragazwa muri aka karere kari ikibazo gikomeye. Yakomeje agira ati rero ntekereza ko ubu ari umwanya wo gutuma u Rwanda rwumva neza mu gihe ko u Rwanda rwaramuka rubyemeye ko mu nzira z'amahoro ndetse na Kongo byahita bigira amahoro. Yavuze ko mu gihe utazi impamvu y'intambara byagorana kubona igisubizo. Yemera ko bazi neza ko u Rwanda ari rwo ugashoza ntambara nubwo rubihakana, bityo bigoye kubona igisubizo kirambye. Yavuze ko igishoboka ari uko umuryango mpuzamahanga wagira icyo ukora mu gihe u Rwanda rukagera ku mahoro. Kuri Ndayishimiye asanga ibyo gukorwa mu buryo burimo gushiraho ingabo z'umuryango w'abibumbye hagati y'u Rwanda na DRC. Yanavuze ko ku rwego rw'akarere ka Afurika y'Iburasirazuba byagaragajwe ko ari bishoboka ari uko bafite ubwoba bwo muri aka karere ndetse n'ubushake bw'uko amahoro yaza. Ndayishimiye yavuze ko ingabo za EAC zoherejwe muri DRC zitarimo u Rwanda kuko zari zasanzwe ko perezida w'icyo gihugu atazemera. Izo ngabo ngo zagombaga kuba zitajyayo bitewe n'uko ngo AFC M23 batekereza ko n'ubundi wari u Rwanda bakorana. Yaharabitse ingabo z'u Rwanda karahava. Uyu mugabo udahwema kugaragaza ko u Rwanda ari ikibazo gikomeye cyane muri aka karere, ariko ubu noneho yararengeye mu buryo bukomeye. Ati iyo uvuze ko M23 irwana ifatanyije na Red Tabara, Red Tabara ni intwaro y'u Rwanda nk'uko M23 ari intwaro y'u Rwanda. U Rwanda rutoza abanyabyaha b'Abarundi kugira ngo umunsi umwe bazatera u Burundi. Rero mu minsi iyi ntambara u Rwanda rwohereje mu myitozo ndetse barwanana hamwe. Yongeraho ko barwana bafatanyije na M23 ntabwo byakorohera gutandukanya M23 na Red Tabara. Ingabo z'u Rwanda ntabwo byakorohera kuzitandukanya, bose ni bamwe. Ayo magambo Ndayishimiye ashinja u Rwanda kuba umwe na Red Tabara yumvikana guharabika kw'ingabo z'u Rwanda nk'uko umutwe wa Red Tabara urwanira mu burasirazuba bwa Kongo uvuga ko Ndayishimiye ibyo byose abikora mu rwego rwa propaganda agerageza kuharabika igisirikare cy'u Rwanda, ariko byose akabigaragaza nk'ikibazo gikomeye mu kizatuma aka karere n'ubundi gakomeza kujya mu byago bikomeye bitewe n'uyu mugabo umwe wakomeje kuba ikibazo gikomeye mu mutekano w'aka karere. Nanone kandi guhuza ingabo z'u Rwanda n'igihugu cy'imitwe y'iterabwoba nabyo biteza ikibazo, ariko akirengagiza ko ingabo ze zikorana n'umutwe n'ubundi w'iterabwoba FDLR kuko umutwe ukorana n'ingabo za DRC, kandi izo ngabo za DRC zose zikaba zifatanya n'ubutegetsi bwa Kinshasa mu kugerageza kumenasa ndetse no gutesha umutwe ubutegetsi kugeza ubu bw'u Rwanda. Ibyo rero bigaragaza neza ko ikibazo cy'umutekano muke kigihari kandi kitazigera gipfa kurangira mu buryo bworoshye. Si ibyo gusa,